ibintu bimwe na bimwe biba byiza iyo birekewe bari buze nyuma. Mugenzi umuhungu we afite impano rwose yo kubindwanya. Yaramwohereje ku mugabo witwa Sterling ngo azagende rwose amutoza inkota, ndetse bitewe n'uko uwo mugabo rwose afitanye imishyikirano ikomeye cyane n'uwenda kuzaba umwami mushya. Byari kuzaba ibintu byiza kuri uyu musore. Urumva yabikoresha rwose akabindwanya y'ibwami ikomeye. Urumva nyine byamuvira amazaza yiza. Gusa umwana avuze ati ndashaka kwigumira hano rwose nk'uko we na Gikona bimeze, azazanjye nkashakira hano nk'umworozi. Mugenzi se arashaka ko rwose yagenda agatozwa n'uwo mugabo ibijyanye n'imirwanire, bityo akazabindwanya. Hari haciyemo rwose igice kingana nk'imyaka 30 Dragon zitongeye kugaragara. Ubwo rwose n'ibyago twagize by'amahirwe mabi ndetse arushaho kuba bibi. Ati rwose usibye natwe bivuze ngo rwose iyi ntara yose bidatinze iraza kuba irangiye. Bivuze yuko rwose mu kwezi nta nyamaswa n'imwe izasigara ikiri nzima. Mugenzi ngo ati Dragon. Ati rwose Dragon bivuze yuko rwose bifite icyari. Mbese rwose turamutse tugiye tukayitera. Which means it was territorial. And there must be a nest near here. Dragon's eggs were 1,000 gold apiece. Ati rwose urabizi yuko igi rya Dragon rifite agaciro k'ibice 1000 bya zahabu. How are you so sure it's a sheep? Ati rwose turamutse tubonye igi cyayo twaba abakire. There's only one way to find out. Urabizi neza? No, we need to hold up. Take care of what's left of the herd. Jenze umwana cyetse ko ari Dragon. Isa turabizi neza ko ari Dragon. We can't fight it, but we can track it. Watch the net. Ati rwose kabone nubwo Dragon tutayirwanya, gusa twayineka tukamenya hiri. And then sneak in. Hanyuma tukagera mu cyari cyayo. Leaves the kills more of a bloody useless. Ndetse rwose mu gihe yabihugiye mu kongera kwikiza inama zacu zimbura mu maro. Tugahita dufata iryo gi tukaritwara rwose, ubundi ayo madolari 1000 tukayabona tukajya kwikirira. Mugenzi ngo igi rya Dragon rifite agaciro k'amafaranga 1000 ibice bya zahabu. Kera rwose habaga amafaranga y'ibice bya zahabu. Ni amafaranga menshi cyane. Ati rwose nafashe urugendo njya no mu isoko nshaka umudamu Sterling. What say you? Urabivuga iki? Nukuvuga aramumusabye mu yandi magambo, uri abazungu ntago bavuga byinshi. That's very generous, Baron, but I'm a poor man. Rwose ndumva byaba ari byiza Baron, ariko nko kubibona rwose narakennye. There's no dowry to offer you. Ntago rwose haboneka inkwano zo kugukwa. If I wanted to buriya rero mu mico ya kera y'abazungu umusore niwe wakobwaga. I would marry some money changer's daughter. Ati rwose ndamutse nshaka zahabu nagenda ngashyingiranwa n'umukobwa w'umwe mu wavunja amafaranga. Give me your western lands. Wenda jyango rwose umubutaka bwawe bw'iburasirazuba uwume nk'inkwano. They sit empty anyway. Urabizi yuko rwose nta kintu kibusigayemo bitewe nuko mugenzi habayeho kurumba. Gusa ngo barakeka yuko iyi Dragon ari ikomeje kugenda itwika imyaka yose igatuma mu nyandiko z'amagambo y'iki gitabo harimo ibisabwa rwose kugira ngo bindwanye ikomeye. Don't you see? Ese ntago ubibona? We can study while my father is away. Ati rwose iki gitabo twajya tukiga mu gihe data yagiye, nk'uko atanahari twatangira tukakiga. You'll learn to become a warrior. Ibi rwose bizakwigisha rwose kuba indwanyi nziza nk'uko ari cyo cyakuzanye. Father will recognize your skill and respect you for it. Kandi rwose data namara kubona ko wabaye indwanyi nziza akabona ubumenyi ufite, azabikubahira. He'll honor his obligation and you'll become a knight. Ndetse rwose azakudekarara nk'indwanyi nziza, ubundi uba indwanyi nziza ikomeye ibwami. Twebwe kuko umukobwa yavuze nyine ngo tuzajya tukiga. Mu yandi magambo ni nko kumaze se ko wavuze ngo twebwe nawe urashaka kuba indwanyi. Do you speak and read the old tongue? Ese rwose ushobora kuvuga ndetse ukanasoma indimi za kera. Kumbe iki gitabo cyanditse mu buryo bwa kera ni indimi za kera. Ndatiyo ya. Well, I do. Yanjye rero ndabishoboye. That's why I said we. Niyo mpamvu navuze we. Nukuvuga najya nsumukamenya icyo bivuga hanyuma nawe ukabyitoza. Rwose uriya mukobwa wawe Kate nagakunda uriya musore Rugani. Ndetse nje hano kugira ngo mugusaba ahubwo bitewe nuko arinze akunda mu yandi magambo. You're man enough. Uratekereza yuko uri umugabo muhagije? How long do you think you could hold on to these lands without my favor? Ese uratekereza ko wamara igihe kinini rwose ukontorora ubutaka bwanjye gute? Mbaye nagufashije.
Every baron in the country is sniffing at my blood. ati rwose abantu benshi muri iki gihugu nagiye mbagabira ndetse ngenda ngura n'imitungo yabo. The wolves are already beginning to I'll settle. take her to my home. ati ariko ibintu byarazambye bitewe nuko Sniffing at my blood. ati mugenzi ibintu byarazambye bitewe nuko habaye kurumba. The wolves are amapfa yarateye mu gihugu already beginning to settle. ndetse rwose ibirura bikomeje rwose komeza bizerera igihugu cyose byangiza ibintu. Take her to my home. ati rwose nzamutwara mu jyani wanjye. It'll be hard, but we'll find a way. She's not ndabizi ko rwose bizagoranye Afraid of what? ariko tuzashakisha uburyo. work, and I love her. ntabwo rwose umukobwa wawe agira ubwoba bwo gukora ngo ibintu tubigereho Love? tubikuye mu gukora. How long do you think her love kandi arankunda. will last when she's cleaning uratekereza ko azagukunda bingana iki pig shite? mu gihe rwose azakomeza imirimo yo gukora Dazzling her with his wealth and position. ndetse rwose yifashishije ubutunzi bwe Finally, she gave in. yaramuterese hanyuma aza kuva ku bintu arabyemera. Tom was left heartbroken. ndetse rwose Tom icyo gihe yasigaye rwose umutima we warababaye. ni ukuvuga se wandi se wa Will. Stop. rwose ugomba kubihagarika. As a wedding present, ndetse rwose umunsi w'uko ugeze Sterling gave your mother a deed of land. Sterling rwose yafashe ubutaka Guilt-ridden abuha rwose nyoko. because of her betrayal. ndetse rwose bitewe nuko yumvaga ko rwose yakoze ikosa rikomeye bitewe nuko atabanye n'uwo yakundaga ari we Tom. bitewe nuko rwose yari umwungeri usanzwe atari afite ibintu. She signed the deed to Tom. yafashe icyemezo cyo kumva ko yafata ubwo butaka akabuha Tom. Sterling mbega nko kwicikira yumvaga rwose yarahimutse. suspicious. His jealousy and ndetse rwose Right. Sterling ibyo yabishidikanyijeho. ati rero bitewe n'ifuhe rye turned into a ndetse n'umujinya craze. The more he tried to control her, the more ndetse rwose n'ishyari ryo kuba rwose byaragaragaye yuko agatima kari kashyiri kuri Tom kabonewe n'ubwo yari afite ibintu batabifite. she became. rwose yatangiye rwose kumerera nabi nyoko. Sterling was suspicious. wumva amagambo Jealousy and rage turned into a bitewe rwose n'umujinya we n'ifuhe craze. yatangiye kumerera nabi nyoka w'umuntu mubi cyane. The more he tried to control her, the more ndetse rwose uko yageragezaga gukomeza kumukontorora. Sterling was suspicious. wumva amagambo His jealousy and rage turned into a craze. The more he tried to control her, uko yageragezaga rwose kugerageza gukontorora mama wawe the more distant she became. niko rwose barushagaho Fine. gutandukana hagati yabo akazamo intera cyane. Finally, Morel fled. bwa nyuma rwose Morere yafashe icyemezo cyo gucika aragenda asiga so. She found Tom and begged his forgiveness. ndetse rwose yaragiye abona Tom umukunzi we wa kera arangije amusaba imbabazi. But by this time, ariko rwose iki gihe ajya kumusaba imbabazi Tom had a wife Tom yari yaramaze gushaka umugore nawe. and a baby on the way. ndetse rwose uwo mugore yari amusamiye umwana wenda kuzavuka Will. ari we Will uyu nguyu ureba aha. Heartbroken, she returned to the house of her parents. ndetse rwose ibyo amaze kubibona yagiye afite umutima ubabaye cyane bitewe nuko rwose yasanze umukunzi we Will. yari amaze gushaka undi mugore ariko nawe ari we byaturutseho bitewe nuko nawe yari azi ko yamaze gushakwa n'undi. Heartbroken, she returned yagiye rwose afite umutima ubabaye to the house of her parents, asubira rwose mu nzu y'ababyeyi be only to discover she was pregnant, ndetse amaze kuvumbura yuko yari atwite. ni ukuvuga carrying the uyu nguyu usa ari we Sterling yari yaramaze no kumutera inda. child of the man she'd fled. amenya ko rwose atwaye umwana w'umugabo yagiye acika. Eventually, he did find her, but it was too late. ati rwose uyu nguyu Sterling yakomeje kumushakisha cyane gusa yari yabayeho gukererwa. The plague had taken her. yaje rwose Sterling went to kwicwa n'icyorezo. ni ukuvuga rwose uriya Morere ari we nyina w'uyu nguyu Kate yaje kwicwa n'icyorezo. with grief. But then a conjurer from the mountains ati rwose gusa mbere yuko apfa yari yarafashe rwose umwana we ari we wowe Kate amuha rwose brought you to him. umupfumu wari utuye mu misozi. ndetse uwo mupfumu wari utuye mu misozi yaragiye rwose aragufata akuzanira uyu nguyu Sterling ari we so nawe kandi ari umuntu wohereje cyane umwungeri gusa. Into a fire.
abwiye umukobwa ati rwose ufite amahirwe agutegereje y'abakize, genda usinziranywe nawe ngiye ngutwaye rwose nabankwikiye ubuzima bwiza bwari bugutegereza. Ati rwose kwitegereza cyane mu muriro bishobora gutuma umenya rwose ibintu n'ibindi, ariko muze rwose iteka ukomeza umenya aho ndi. Wabwiye n'iki ko ndi hano? Kumbe barakwereka wa undi Gikona yaje kumureba. Nabibonye rwose mu muriro, ndetse rwose navumbuye ko ndi buze gusanga muri uyu muhanda, nk'uko rwose iyi nyamaswa rwose yakomereye. Namenye yuko rwose ariho ituye. Ati rwose ndetse namaze kwita ku ntama zawe, namaze igihe rwose ubwo wagendaga nasigaye nziragira, hasigaye nkeya cyane. Ndetse rwose uko bigaragara nazo bidatinze ziraza kuba ibiryo bya Dragon. Ati mbwira ati rwose Gikona, ziriya ntama ubu ngubu ni izawe, narazikwihereye. Umusaza uraye yitwa Gikona, ndetse nawe afite imbaraga zidasanzwe zo kuba yamenya ibintu n'ibindi yifashishije umuriro. Ese kubera icyo utigeze umbwira rwose ibiri hagati rwose ya Sterling ndetse n'umugore we? Nuko rwose byari hagati ya so ndetse na Sterling, ntago we byakurebaga, ndetse nanjye ntago byandebaga. Genzi mbibutse byose, uriya mubyara wa Sterling ariwe Spriggs yabibwiye umusore n'umukobwa. Seems Sterling's prize stallion's gone missing. Ndetse rwose ubu ngubu hari indi mvugo iri kuvugwa bitewe n'uko rwose ya farasi bari barahaye Sterling yatsindiye ibwami nshyashya yabuze. Abagabo be rwose bari kugushaka, ndetse bari kuvuga yuko wayibye. Ati rwose ntacyo na kimwe nzi kuri iyo farasi ye. Ati rwose ndetse ndabizi ko ibyo ari gukora byose yayihombesheje, ndetse rwose aragira ngo babone impamvu yo kunyica bavuga yuko nayitwaye. Yayibuze ku bushake, baragira ngo rwose babinshyireho babone impamvu yo kunyica. Ati nahuye na Sterling, ndakubwiza ukuri ko rwose yari kukwica wenyine, uriya mugabo nindwanya